Radio 10. Simply wonderful. Turacyaganira kuri match ya APR ndetse na Rayon Sports waganira kandi kuri abataka bawehitima. Abataka banje rero nge ni Dekaraye. Nta numwe uwo muntu nibari Abed Murenda mubahaye mu mushimire. Ariko yarahe mu Rayon Sports. Uko nabonye rwose. Uwo muntu wakoze ibyo tumushime no umutse. Hari undi bugufi wagiye mufite akantu w'agatentire. Ucenga. Ucenga. Uwo wanyuze ibumoso kabiri. Mashe brand. Iya nange ndavuga baba muhu mu. Abitatuje. Bongere bamuhinyitoze bari. Bari bongere bamumwanya. Aho ariko yabanje haje nawe. Oya birashoboka ko ashaka kubera nabaye mwiza kubera ko abasaga nk'abananiwe. Apere yananiwe. Reka icyo ndimo navuga n'icyo nahitimana kanyizo. Ntibamwirukane. Bamuhe bongere bamuhe chance. Akora imyitozo. Akora abonye tushe ya baro yarayifite. Noneho namara gukora imyitozo bamuhe match amikari zindi. Bamurebe. Kuko Rayon Sports ari umurongo irimo wigeragezwa. Turaza kubigeraho ku police ejo uzanyibutse. Police yamanuye abanyazambia batatu baje mwigeragezwa. Nabibwiye abantu muri police nabwiye nti niba mumanuye umuntu muri Zambia uje mwigeragezwa. Uwo muntu ntazi umupira. Umuntu wo muri Zambia uzu mupira akina mu kiciro cy'ambere akina mu kiciro cy'ambere mu makipe nka Redi agakina muri Power agakina muri Zesco apana zanako zanaka iri kumwanya munane zanaka asubiye inyuma amakipe nka Zankana nandi makipe nka Zakabwe ariko kuba ngo umuntu uvuye muri Zambia je mwigeragezwa mu kipe y'Ikigali nagize ubwoba so urumva kuri leo muyane magambo abantu ngewe mbivuge nemenye kubwe inyungu z'umupira no kugira ngo Rayon Sports ikomere mbiye kubivuga nemenye nka anta ni byiza kubishaka kutabyumva nakazi kiwe umukinyi dizavinga kongerwa amasezerano mubashya twabonye omborenga natemera gusinyira leyo kabange mu muha amasezerano yo kumusimbura wa Serumogo sinabitinya kubibabwira umuntu bita Rishari nibashaka babace miliyoni 20 muhasi mu Rwanda na Rishari umuntu bita Niyonzima Olivier Sefu ingenze nuko nawe bishaka icyo bita uwo bita Sefu icyabaca mu kimuhe nimujijinganye abandi harundi ransize ubwo n'abanyamahanga bandi abandi umunyamahanga tubongera ngo kuyahandira ishari wenyine abandi muwe muba mubasoje amasezerano se Emabre n'impe bakwiye kugira ngo Romo siwe nitegeko kuyamuha naganijuru ganijuru nawe niba akimubya niba Kristiya byanze bayamuhe Sanyuka we nitwamubonye sinzi riba mufite muri gahunda Sanyuka akina kangahe cyari mu kinyise wagize Sanyuka sakina gatandatu Majari wa namenya buyobozi bwa Rayon bambwiye ko bahari Sanyuka bayobozi bari bambwiye ko Majari wa zabahari niba ufite Majari wa niba hari Sefa kabari n'umwana bitaruje sinatinya kuwe musabire oya yaguma ko arayafite afite kontra nakusi sawa abo batatu barahagije kuko Sanyuka kereka numbwira ngo Sanyuka uramuzana muri Axe kandi nanone kumuzana muri Axe uya kubera ikitima reikeneye umuntu uzagateza mbutiyaje hagati ya Sanyuka hagati ya mitima n'umuntu bita Imabre umuntu uri kubateza ikibazo bagahungabana umudefenseur ukomeye ukomeye niyo mpamvu mu maguru mashya Imabre Sefu Rishari abo batatu barihutirwa kuri Kabange na Ganijuru haracyari makano oya Ganijuru na Murenga akaracyari makano Kristo umubonye bya bari sawa he Kristo umubonye tima nta kibazo nacyo ariko hari kintu kandi leyo ikeneye amafaranga yo kwibaka mu yindi myanya myanya imbere anta none bari ke Kristiya turebe priority Kristiya yaje mu kinyi mwiza nyine Kristiya arabarusha arusha Ganijuru yego si cyane si cyane akimu na difference irimo yego na difference nini yego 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 cyane kuri Rayon Sports wenda ari apere cyangwa police wamugura kubera ko zifite amafaranga rutara ayareyo ariko reyo iri mu mibare iri gukora icyo bita economy irafata iby'ingenzi cyane shaka imyanya y'ingenzi cyane kurusha yindi kuri gatatu rero ufite umukinyi ufite contract ufite n'undi waruhasanzwe utazaguhenda Kristo yarahenze numukinyi uhamagarwa muri national muri club ikomeye nka yego araguhendera iki fata abakinyi bari ku rwego rutari rudatandukanye cyane n'urwe umwongere kontra undafite amasezerano bwiza batanze uyu Ganijuru abari bari bashatse gusa nk'abashyira ku ruhande yafashe gutwara igikombe cy'amahoro Ganijuru si umukinyi mwiza abanzamo ari umukinyi mwiza oya Ganijuru ni umukinyi mwiza hari ikintu washobora ntiwamugereranya na Claude cyangwa Chris ariko itandukaniro siri nini oya no kuba wenda afite ukuntu ajya kunganya na Hakimu bituma haba gukora akazamura urwego ibyo bituma ngo buri ibyo kubera ko Rayon Sports nta bushobozi ifite budasanzwe niberekeza amafaranga imbere kuko inyuma ntibahafite ikibazo cy'itema nanjye nimero inyuma bakeneye undi muntu umwe wenyine sinaratinya kuvuga none dore ndabivuze hagati y'umuntu bita Placide na Prince Buregeya
bashake muhereme mwitima iza guteza mu teyari iza gutezamo kuko Rayo sinzi kuri bubona ubushobozi buri buguru mu defenseri yitima se baguze urenze bariye akomwe fose Faustin Usengimana Faustin Usengimana ni sawa mwana wa ekipe Faustin umwe muri bo Emery bambwiye ko ngo se wako yarasubiye muri Kenya niba yagiye gushaka ikipe afite ko muri ku championnat cyakomeje muri Kenya nase afite ko n'abanyarwanda kandi babasinia yego urumva Fosse cyangwa Emery kwiyongera kuri mitima Isaac na Aimable urumva ko nari bakuru serumogoraho cyangwa Omborenga none ishyiraho Sefu na Kevin iyo kipe se urubaye tambuka hute hugo nibyo Kevin Sefu wenda urugero Faustin Usengimana cyangwa Emery ongeraho mitima na Aimable ongeraho nimero kabiri nka Omborenga cyangwa Serumogo n'abanyarwanda kandi bakomeye cyane so nizi so rero bivuze ngo namenye ko Rayon Sports imyitozo isa nkihagaritse bagiye muri gahunda yo kujya ku isoko ngo barasubira mu bimubiro bakore defenseur namubonye uri mu tipe bita Frank Franklin Osan Reis cyaza no munyamahanga anta oya wano munyamahanga nabikemuye oya buriya dore nkubwira akantu ugomba kumenya ndashaka buriya abanyarwanda hamama akantu ko kwirara ariko Faustin no mu defenseur batari bamwumva Faustin wibuke ngo Faustin naza ntago yajya hasi 2000 cyangwa 3 byasare rakarekare oya no yakore n'espoir akiri yanti cyaye mbaga amafaranga menshi fitiye mu amafaranga menshi muri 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 Irak agomba gucisha make none se reka tujye Faustin ahembwe cyabiri ntiyakirenza none se hitima ari byo amafaranga namwereke bene namwereke bene mbaga menshi akina hariya muri bira bihugu akinagamo yemeye kugabanya ko yemera gabanya kuko zi champion yacu n'iki bagiye gukinira tuvuge kure kubakinyi ba PL bashya yego performance yabo navuga yuko nka kagegewe ni impeccable yakinye kabiri nziza usukura ntari akamaje kugusha buriya nge ndugwe namubonye neza buriya nabwiye Imana na Kazungu bega umukinyi narababwiye ngo nge se nanatinya kuvuga mu myaka ibiri iri imbere ibiri yamaze kurya zira nkoko zishyurungi ntirare agahamagara umureti isaha bihamagara ukaza yaurte akayihamagara ikaze kamugeraho kajyaje agakora gym kajyaje ashaka kuzaba ari mwe nimero azaba ashaka kuba ari azaba ari mwe muri ba nimero kabiri beza muri aka karere ka East Africa abana mu Rwanda ndakubwira karita afite buriya yihariye kajyaje buriya nanamenye ko akinaga Mediane Itima niyo mpavu ubona afite ubwenge bwe buriya se buriya yari Mediane Itima yari ubona afite ubwenge yari nkamukuru we none ba Rudif nibo babimbwiye ba Rudif baramuhindura barumva bati dora ahantu hari umwanya hakenye mu Rwanda ngwino hano abanza kubyanga ariko ageza narabyemera urabizi ko muri no muri ntuza muri Marina tsindi bitego vuye kuri 2023 shota cyane kajyaje afite hano akili afite ubwenge kajyaje nagira umubiri Itima akarya gakora gym ndakubwiye ngo azaba rimwe muri kenya kabiriza komeye hano muri aka karere abafuru baka ntarwo ari ngombwa kubana babanini eh uko ugomba kufite ariko harya hura na numero 11 w'imbaraga w'ubwenge byujuje bikasaba ariko cyose bano ku mudefanda ante we bigasaba ko ante karite ya mbere mugiye gukurikira Imana karite ya mbere y'umu right back cyangwa umu left back agomba kuba yihuta dabo kuko abakinyi bagira ku mpande barihuta aho bava bakagera ku isi ni Vinicius ariruka arihuta ni Kylian ariruka arihuta ni Martinelli arihuta ni Doku ariruka arihuta urumva nyina aba iyo ufite iyo karite yo kuba wihuta yego noneho byanaba ngombwa wenduka ugakora iyo gym ugakomera si ngombwa ibiro byinshi wenda nk'ibi byabakayiruka nakayiruka iki musaving ubona ko ari speed agira yego ariko ni umwana wagaragaje performance nziza wanabanye no guteza ikibazo kuri rya kuri wayaganije rukubera ko haje nyine yabaye kunkoba ko haje kinira inyuma cyane agaruka barumva ati garuka nubwo ngo iri ya match yo IPR igira nimero 9 typique kajyaje ku mipira yagejeje muri surface birashoboka ko twari kuba turi kuvuga ibindi kubera ko mita ya mbere yatatse Rayon Sports cyane ku Rwanda cyane kabisa igice cya mbere basa nkaho bagabanye igice cya mbere wabonaga APR iri kubadomina igice cya kabere Rayon Sports nayo irabadomina cyane nyizera ko nabantu bahise banabona ku cy'umutoza yatwaye kajyeke w'amavubi nizere ko bwo izo cyarabonetse bana nange nakugarukiye nka anta no musore cyiringiro Gilbert nta nubwo abaho kajyeke naramukabonye time akagira amahirwe agahura n'umutoza umwihanganira muri APR akamuha umwanya kajyeje ashobora kuzabira igisubizo kirambye ikipe ya APR nabonye umwana muri iyi mikino yanyu
kajeje yicaza muri marine asmane na kina kabiri nziza cyane baramunye asmane twareye ibara ibavuyemo kina kabiri nziza cyane namujyane muri bugesera itimana agiye kugwana na poste arashoje ariko uburyo bagiye bakicaza ari umukecuru ejo yarambwiye itimana yarambwiye ati ngiye ndashaka kaza asmane uriya mwana mujyane muri bugesera agiye kurwana umwanya na poste arashaka kaza hey undi ni mugira neza for doye kajeje credit ku buryo umuntu tavuti kajeje rwose amanota 8 hagati y'umunane n'umunane n'igice kajeje umuntu yayamuha twerekeze kuri Frodo wale mugira neza Frodo kevere amubere ibaho umuhungu yavuye Nyabihu n'uyu Nyabihu buriya n'ibimeje ngundi yakoze imitozo kwa kane no kwa gatatu siko narinzi ko ari uyu Musanze n'uyu Nyabihu n'uyu Nyabihu mu cyaro iyo hirya yazabigugura rwose ite mana buri hari ikintu abantu batabonye nge nabonye gikomeye buri zo kintu cyatumye Frodo wari ahura n'akazi gakomeye yego hari kuba atamenyanye n'abandi ariko ikintu cyamubanye ikibazo cyatumye Keva bamwiza kurusha abandi nuko abantu bakinaga imbere y'umuntu bita Frodo wari ntabwo bari baritari muri rya match hera kuri ruboneka umuntu hera kuri ruboneka n'abanyarari ari mu hitima yaritezwe nka mere jewel uyu mwana bita kategaye yigezana vamo siko byagezana na mediana ya perekinwamo no Frodo wari wenyine hitima wenyine ari urwana wenyine n'abari abantu bose kandi ntabwo wabonaga akora namakosa ari abantu babanga bati niba wabonye ariya makosa yakoraga amakosa y'itima nuko yatakaga iburyo akataka ibumoso akajyaye akarwana yageze aba expose rwose yageze ahantu donc akabona niba mwabonye seri itima anafata icyemezo abwira kategati nsanga kuri bench no kuri bande tushe nuko naruboneka abaye mu kinyamukuru kukira mate nawe yaramugoye gashye nabi biza kwisanga gukundiye ubona rwose Frodo wari ari urugukirana nabanzo tanga na Yunus niyo mpamvu buri kintu nemereye Frodo wari urakize se kanyezo Frodo wari nuko yarinze defense ya Pere ayibera nka rido ntibabageramo kuko baro zose Lyon Sport agereje gushaka kubyaza umusaruro zabagazanyuze ku mpande byibura ariko Frodo wari yaza kugira numero 10 witi bamufasha kubona Ramazani yaje ari hasi Ramazani yaraje itajya hasi niyo mwarayonye byagezana uruboneka n'umuntu bita Ramazani batinya gusaba baro bakitsimba uzi ikintu kibatsimbaga nta myitozo ntiwarenganya mu kinyikanye kuko nta mukinyi ufite ubujobozi bwo kuvaria cyagaruke cyo kibuga cya Itimana gishyashya kinini kinini kibuga ni kinini ku rwego rukomeye cyane so Frodo wari umuntu ntiyatinya kuvuga ko nk'umunyarwanda ni mwiza nk'umunyarwanda ukeneye umunyamahanga barwanira umwanya kuko reka dufate comparison nubwo ngo abakinnyi bakira ku gatatu ka Pele turabazi Didier Deroanga wenda ubwo na Pichu rimwe na rimwe ko yareri mu Rwanda ararusha ariko bose ararusha Deroanga cyane oya bose na Pichu reka mushyire na Pichu no muri recuperation yitima ararusha na Pichu rwose gusa sumushyize abanza mu kipe ya Pele FC oya oya abantu babyumve ntabwo ari umustata rwose yaba backup akeneye undi akeneye undi yitima undi ni muzungu na muzungu sumukinyi usanga ukina ku 9 ariko kuri kariteye tuzi yo kugira speed yo kwihuta no gukubagana yagerageje yabahaye makazi rwose akabageraho buri kanya akaba koresha pressing ari nanu yakoreze pressing kuri mitima arayimwambura yego uzindana nsoro arangije asifura ariko wabona ko rwose nawe ari umukinyi mwiza uzafasha ikipe ya Pele hanyuma nabonye ni ubwo turavuye na Ramplasa tuyisengera sene tuguma en fait tuguma ikibazo tuguma ni minota mike cya kabiri urabona iriya pressure yabafana bari akinjira wabaye bu babuwinze ya FC Tima akijyamo donc kujera bira bintu nabyo bwa bishobora kuba byaramutumye aracyari na muto nyina gira mako kanu aracyari na muto yacyana gira mako kanu kigihunga sariko mu busanzwe mukinyi ukiri muto kwiga ntabwo ari umukinyi mukuru Ora mukinyi cyo muto kwiga kigishwa. Kote ndiho ni ingi. Nuna bimuri sport atari umukinyi igenderaho. Yego yego. Ucifite byinshi tubona ko agomba kwiga. Nicyo kintu navuze. Hari kintu arusha abakinyi mu Rwanda cyane. Afite qualité nuko ni umusore. Afite imbaraga. Akagira niki? Na ngite ngukira gukora cyane. Ariko akabura kandi kantu ko kumenya icyo akoresha umupira mu gihe ufite. Yes. Niko kantu rero apeli ku mutozo ugiye kutubwira wayo. Naga kusura. Uno musore azashaka kuzakora bazakora hanyuma yeah. Ikindi kintu nabonye abasifuzi we nubwo ari match amekare ariko abasifuzi bo mu Rwanda hari ikintu nabonye bagira kitari kiza abasifuzi bo mu Rwanda bajya bagendana na match ngo bakurikirane iminota abakinnyi bajya barijya mu mukino hagati mwabonye inshuro Pierre yaryamye mu kibuga bamukubise nange runo ni minota 3 bongeyeho no muri championnat barabikora reka mwongere urundi rugero soro good ni ya minota 3 uziko ntuzaryamye Pierre Iraje twarongereho nayo yiryamye kuki nyine bo ibintu by'iminota bagize sinzi impamvu kabisa birawe no muri championnat barabikora ari match de compétition kare akantu Pierre yagakosoye kweri ko kuryama itima
Mario yakosoye kare ya kare. Ako amugani ira ni virus yakoye kuri wakame. Uraryamye uraryamye iminota 2 kandi ubyutse nta muti wahatari baguhaye. Yakosoye kare. Ati kidasanzwe ni baguhaye. Wowe kuva ku munota 3 yatangira itima yigendaga iwabona gari niba ari konsinye zandanda niba ari za mugabo match yikinye neza pe na save yakoze ya Kevin twamushije hari shot ntuzi yamukubise umuntu bita uganije ruriya ritabaho yarukubita yakinye neza ariko nyine kari akantu akantu nagakosura ndanda na mugabo arisi bamukoreho rwose bamubwire byayo ntako hanyuma ibirebana n'umutoza tugana ku musozo baje muri apeli byinshi wenda tuzabigaruka ku munsi wejo tuzinjira muri detail gusaba reka apeli tuzayinjire mejo cyane tuyinjire mu ni deep kano kukandi hari ibintu byinshi cyane byo kuyivugaho kano kukandi sinatinya kubabwira ko rwose APR izabikomeye cyane kurusha makipe yose muri nubwo tuvuga ngo makipe ari kwiyubaka ariko APR izabikomeye kurusha makipe yose yo mu Rwanda amaso y'abantu ntaze guhugira kuri Arsene ntaze guhugira hano hafi ejo tuzabigaruka ko Clever naza hari ijambo nzamubwira gasoma rya Yoshua watewe n'ingabo areba iziri imbere yiwe arikanga aravuga ngo turashize sinzi umuntu waje aramubwira ngo nguheze amaso ngo ugire gute aramubwira ngo amaso yawe umunsi akareba ingabo ziri inyuma z'abamarayika ziturinze zirenze zingezi zikubye inshuro nyinshi cyane tuzabigaruka ku munsi wejo amaso y'abafana ba APR n'ay'abakunze umupira naze kugarukira kuri Arsene kuri Frodoire kurinde amaso y'umutima yimbere ya kure cyane ayo maso niyo abafana ba APR bagomba kumenya ngo niki kiri behind icyo nicyo kintu kidasanzwe abantu bazamenya ku munsi wejo tuzagerageza kubaho ka sample ariko nubwo twinjiramo ubu tugiye kujya kumumena mu kanya saa 9 n'igice umuriro ugiye kwa kagati ya Brazil na Pogba Foundation ariko ubwo ku mutoza wa APR ubasogongejeho ari mu nzira ari mu nzira za umutoza wa APR ntabwo ari mu nzira za cyokora itike gusinya rasinye tuzabigaruka ku munsi wejo ariko itike ni yagiye koherezwa na preparateri n'umwungirije n'ushinzwe ibijyanye na analyse muri APR turabashimiye tuzasubira ku munsi wejo za washindi nguvu ya majemedali uchambuzi kamili.